Nshyashya ndumva rwose nta kibazo twamakaze cyane cyane ubu ngubu nsigaye naniwe nta kintu nyibasha gukora twaba tugize amahirwe pe oke cyo ni ibyawe nawe gusa usanzwe umenya ibikama akazi diaspora ndakorera nyine iyo baje mu Rwanda n'ahandi nyine kandi igikurikiyeho ntabwo nabura ukazi gukora akazi kanyu neza cyane ko ndi n'umufana wawe ukina neza urarenze so nimba uzabasha gukora hano haba akazi kenshi ubwo rero sinzi nimba uzabasha ugakora neza nk'uko bisabwa reka nabwitamo uyu mu kazi abizi uko nazagashobora shirira igana urabona nubwo ni umukobwa mwiza ariko yabasha gukora kuko nyine ndi umufana wawe ukina neza nshya ndi kumva rero nabanza nagira ikintu nkubwira so watwenda na gato tukaganira nta kintu nshaka kubwira gato reka uratekereza utekereza ikise kandi wongera mukobwa kuntu ari kundeba wakoze jeri niba umukobwa ufite amaso uri kuyarebesha kugira amaso ni kimwe n'uburyo uyarebesha ni ikindi ndumva ntabyumva nese ubwo ntugambere ubuhe n'umukobwa ufite amaso areba kuriya ntabwo uri gukinana nawe si ukuta umukobwa mwiza kuriya akora akazi ko mu rugo jeri wakoze jeri reka nkubaze ibyo si akazi akazi ko mu rugo rigashirira abantu bateye imbere ntabwo ubona ko gikoresha abari abakobwa basa nabi umukobwa nkura niyo mwiza uza akanakora isuku neza usa neza cyangwa umuvana ari ku sinzi zishyiriye mu byago gutunguye ni ubwa mbere kubonye n'abakobwa beza ntabwo mwiga mukinana amafilime rega abo dukinira amafilime ni akazi baba barimo agakosa akazi bifate nabyo nk'uko ari akazi nihera umutwe nta kazi shiri bifatemo akazi ntacyo nacyo mu kazi nawe uzamwe nk'uko nabari abakobwa nanyibwira ko ari akazi ni beza murakorana mukinana amafilime nuyu rero ni akazi nanjye tuzadukorana ahangaha nsaba ntacyo usubire mu nzu ntacyo ibi bintu byo kugira umukozi urusha ubwiza umugore hano birava mu kwe umukobwa ni mwiza pe ndetse yes babe ubonanye na muganga oke saba ntacyo nusoza ubwiza kuguca so wabijyanye se saa ndaza guca wowe saa saa rwose nyine nari mbaza nyine none se imbuto yazana mu cyumba cy'abageze muri salo ntabwo nta kibazo rwose ni salo iba irenze nyine nangaga ko ushobora kugenda utaziriye ugaca nko ku irembo kandi nari kuzitegura kandi ikindi madamu wawe nyine ntaho uhari madamu nyine ucunze adahari utereka nkuzana imbuto oya impamvu ni uko nyine nta wundi wari kuzikuha atari ngewe kuki utajya uzizana ahari se ukaba uzizanye adahari ni uko aba yazikuzaniye ngewe numva ariko wenda ko kumanza mwana wari yizeho ok tubereke nyine reka nyine nanakwitaho uratinyuka ukinjira mu cyumba cyane
cyumba cyawe kirimo inarizi, harimo umuntu mugenzi wanjye. Nakubwiye ngo urekura bene wanyu, urongera kumfata aho ndahita nguha bene wanyu. Basi sori, ngamba. Ndataha agasura nk'akamuviri ngo uri kubyumva? Sibyo? Tishuka kuri mwiza ngo ugire ngo njye wandishye. Ako se, wa mkwa uri muzima? Ega nta kibazo, nese ndagufasha hari ikindi kintu wose. Nande se? Erega reka mubwire boss. Please. Ok, ngaba se reka nkubwire. Nyine njyewe ndi umufana wawe. Nkunda n'uburyo nyine gukina amafilimi. Rero buriya njyewe nubwo ndi umukozi wo mu rugo, ariko buriya njyewe nanakina amafilimi neza. Wari wakubitwa n'umugabo utari isuku? Ese ubundi kuri kuvugana, ese ubwo urabona ari iki umugore wagwangiye ubundi ntabwo? Erega reka nkubwire. Uri kubona ubwiza bwawe bukagushaka ko nyine wazukandira? Oya nta nubwo ibyo mbivuze. Uri kumva ko ibyo yama nawe wabima? Wenda ibyawe birarura? Birura se njye ndavuye ko ari amagi. Abakobwa beza bambwiye ko ibintu byabo birura. Njye ntabwo buri wa byanjye ari umugore umubwiye. Ahubwo byaba byiza umusohokeye mu cyumba. Umva nyine nkubwire. None se sohokana iyo supa dipe yawe, ngiye nyine kunywa fanta, ntabwo njye ntizabana sorte. Oya ariko buriya yabana fanta, yabana rikeri bitewe n'icyo ukunda. Ok, noneho umva, please. Niga ntabwo ibyishimo ntabwo icyo ushaka gusanura ukanshyira muri filime. Ariko se ninde wakundirije? Ni uko nyine. Ubundi ujya usenga wowe? Eee cyane Imana ndayizi. Umva, please. Uhere ino saha uno munota. Amafaranga ugezemo nangahe? Ngira nyine kuko nari iminsi itatu uramurangaza, sibyo? Ngira amafaranga nubwo nyinshi. Umva ndaguha amafaranga y'ukwezi kose, ariko ugende uzinge utwawe imbere hano. Oya bosi, nawe rwose ntacyo. Urumva ibyo bintu wabinkora byo guhita unyirukana gutyo? Ako basi nizere ko niyo wanyirukana akazi ko mu rugo, ako basi tukajya dukina na filime, erega nabikora neza. Ariko se kuki nyine wumva ko kugira ngo ushyire muri filime yanjye ari uko bisaba yuko uza kungusha? Nange uburyo wari kubicishamo? Iyo umpamagara ukanyandikira ko ntacyo ubaye, niba uzi gukina ko nari gushiramo. Ni ngombwa nyine witeshe agaciro uze ungushe, unsenyere. Nibyo wifuza? Oya bosi, neza ko numvishwa nta muntu mwapfa gushyira muri filime atatanze akantu, ariko nongeye nkana kagwariga ntacyo. Umpagaze? Happiness. Happiness na nyoko. Toka. Soka. Soka! Shano, toka! Sugu bo, so wadi. Iyo happiness nyine uheze, so wadi, wabereye. Ah! Kwanza! Umba! Soka, soka mu kirani!